Ahubwo wowe kakubayeho, sinabura igikapu n'amafaranga ngo mbure n'umutwe w'umuntu. Umva se, nagiye ibirenge byatonekaye iwandangira kwa Rubangura. Igikapu cya kimihoro agihita umajane we. Kwa Rubangura. Bahetse hariya. Hariya. Ko numva wahagira cyane, bimeze gutya? Ntutahantu kuri bariyo mpamvu reka. Bose, ko numva se ruremereye munini rurimo? N'ibiki kandi? Wari uzi ngo uransize rero, wari uzi ngo uracibye. Inde se igiki? Igikapu cyanjye. Kimwe nakubwiraga. Ndakirangishije gihita kigifata kirirukanka. Sinwaje kubera iki uri kuza? None ugifite ninde? Amugabo, iki gikapu si icyawe? Ziba iki gikapu bibika ariho kibye. Icara hano. Cye nicare? Icara nyine. Ariko mwa bagabo, nyamara mwasaze. Ariko ibisambo bisigaye bifite confidence. Iki gikapu si icyawe? Wazibye iki gikapu, sinkubaje ngo iki gikapu kivanye he, kuja wirukanka ukambwira ngo ni ikivanye iwawe. Nawe uri kubihamya koko ko ari icyawe? Ugifite ninde? Ugifite ninde? None uje nabikubwira. Cyawe. Ziba, gumana umutungo wawe. Umva. Ubu ngubu rwose nzize ikosa ryawe. Inde? Nigiye kwishakira akazi, akiri impaga yawe. Wazibye gushaka. Amafaranga yari Nawe. Amafaranga yari arimo yanjye mfa kuyasanga. Amafaranga? Amafaranga yari arimo. Harimo amafaranga. Apfuye si kucirukankana ari igikapu gusa. Iri igikapu kirimo n'amafaranga. Kwa mugabo, warebye neza usanga ni Niho se ngo isanga nyine. Nta twiganire neza, ntabwo numva ukuntu bambwira ngo iki gikapu kirimo amafaranga, ngo wumve ko ushobora no kugenda wamuseka ko turi ntabwo uri budusige. Yasiga n'iyi ntosho se. Ugira ngo si Ubu kibaye cyanjye. Ahubwo se umuntu w'umugabo ujya kwiba wabuze iki, noneho ukajya no kwiba igikapu? Ariko wa mugabo, iki gikapu ntabwo ari icyawe. Waza ibyo ngaho ukavuga ngo hari iki gikapu gikuye n'ukuntu kimwatse. Ukinyibye utubundi ko nakurangishaga ukagiterura ukirukanka, ubwo niko wari undangiye. Ariko ibigaragara byo nari bwo bwa mbere ugeze muri iyo karitsiye. Namurangishaga bwari ubwa mbere, nta n'ubwo mpazi. Ntabwo wari waramwitegereje ngo urebe n'uwo ari we. Uyu mugabo ashobora kuba Umuntu ashoboye. ubwo muhuye bwa mbere ntimumarane n'umunota umwe, waba bamufashe isura. Kubera yaguye mu kintu. Njyewe nakwibye? Kandi ufite imari. Ufite igikapu n'ibi. Wa mugabo, iyi baga ntabwo ari iyawe. Wa mugabo we, ntabwo afite baga. Abajura turabamenyereye, umufatira mu murima agahakana ngo bari kumbesha kandi wabimufatanye, none nawe ngo ntago wibye. Kandi ariwe ufite baga. Ubu ni njye wibye? Cyane. Uzi ikintu kimbabaje ni uko ufite baga irimo amafaranga ukaba utabona yajyanye. Ahubwo reka ndebe ko harimo da. Buretse ubwirwe n'iki we ko ari icyawe? Iwe n'iki ko ari icyanjye? Ese uremera ko ari wowe wakimwibye? Ni iki cyemeza ko uyu mugabo iki gikapu ari icye? Uwo wakibye wamurebye neza ubona ari we? Ese iki gikapu ko ari icyawe, ko ari wowe Uri ukimpaye? muzima? Igikapu ahantu wagikuye urahazi? Ntabwo uhazi, ni icyacu kimwe. Ntabwo ari wowe ukimereye ahangaha, nawe nikomereje. Uri muzima? Ntabwo uri muzima. Ayo magambo muyagabanyisha, mureke manze ndebemo n'amafaranga yanjye niba akirimo. Nawe ushobora kuba uri igisambo, ahubwo ugenda ubwira umuntu ugutumye azatwara igikapu cye, kuko nawe ntacyo twaguha. Ubwo se ndi kumuvudukana atakira? Ahubwo bashobora kuba baguha amafaranga angahe kugira ngo uze Ubwo kugitwara? se turahuye ndamuvudukana gusa byonyine. Niko sha, wowe wakibye ntabwo umuzi. Ariko wa mugabo, ntabwo ari wowe umpaye igikapu. Wasibye nahuriye he nawe ko uzi nje nkagusanga ahangaha n'igikapu wirukanka? Njyewe? Turahuriye wiruka. Njyewe? Yakoze iki kuri muri wirukanka n'igikapu, urimo urajya hehe? Ni nakereye ku kazi, ngiye mu kazi. Ariko ahantu ko twagowe. Ugiye mu kazi gute ugenda wiba? Aka kanya mvuye mu rugo ndibye. Ahubwo igikapu nyiracyo uramuzi? Si wowe se? Ntawe nzi, kuko ni wowe ugifite. Ubu kibaye cyanjye ndakibye wa mugabo twahuye. Aho kambaye kambereke. Igikapu kikugezeho ute? Mva kambereke, ntikirwa muharira, yaba wowe uri igisambo, nawe uri igisambo. Kambereke ukuntu kijya kugenda muri iki gikapu ugenda gitwara. Tugusubize igikapu cyawe. Ntabwo ari icyanjye, habe mu kimeze njya gushaka nyiracyo. Musubize igikapu cyawe. Igikapu ni icyanjye, nimukinsubize. Ntabwo cyangwa byumvikana. Niba wanze, Igikapu ni icyawe. uraja mu buyobozi wa mugabo we. Ikibazo mbaza, murekure babwire, buretse mubwire, rekura babwire, babwire nawe rekura. Iki gikapu uravuga nyiracyo, ntabwo umuvuga. Si wowe se? Uri muzima? Ntabwo uri muzima. Ndashaka kumbwira nyiri gikapu, ngiye nkagifata nkakimushyira. Si icyawe. Niba arimo n'amafaranga ye, ngiye mu mbwenge ndayamushyira. N'iki gikapu ninde? Ntabwo mubyemera. Ariko nka mwa bagabo, kino gikapu mwakirekuye mugakimpa nkigendera. Ni igikapu cyanjye ese ntagikwiriye? Ubundi abayobozi hano babahe? Nabashije. Abayobozi sinabi. Kuri igikapu nkigenda. Nje kukurega. Ko nta kibanga Njyewe? nirukanka kuko cyane amaguru kwirukanka, ariko ubwo ndi kuri igikapu nkigenda. Ubu ngenda kwibye. Wa mugabo wambaye kandi kuri igikapu nkigenda. Ugize neza rwose, kiri igikapu cyawe. Nawe wa mugabo, ujye gushaka abayobozi. Abayobozi b'inaha Baje muri ikibazo muri ntabazi. igikapu cyawe. Abayobozi b'inaha ikibazo ntabwo mbazi. None nibye Rwose tugende, ndakwereka ahantu bari. Kampereza igikapu cyanjye rero. Kandi ari ngo Abajura ndabazi, iyo mitwe yanyu nsanzwe nyimenyeye. Mwari muri kumwe na Kimuha yarirukanse rero. Njyewe? Hari undi sindi kubwira Nari ndi atari kumwe wowe. nawe, ako ubu sinarenganye. Urakimpa ntacyumpa. Wabona nazize igikapu. Urakizira kangahe se? Ubu ndapfuye karabaye. Kakubayeho ahubwo wowe kakubayeho, sinabura igikapu n'amafaranga ngo mbure n'umutwe w'umuntu. Kuki?